Se mwana, ushize kuvuga amafaranga nyina arayikibura noneho. Nyine urabwihangane ho gato, utahe ugaruke. Njyewe naho ingaruka nanjye ndayatahana ariko. Dizo, Dizo. Izo nawe uhari. Eh, komera, komera. Komera. Imeze ute se? Nisanzwe. Sawa bana we. Ubu uri Komera gutinya se? musore. Njye musore? Eh, musore. Sinkuzira. Abana bubu. Ajya nkuzi he musore? Abana bubu we. Musore ni umugabo. Umeze ute se? Bajya kukuzanira intebe wicare. Eh, cyane bandi. Amazina yitwa Claude. Kandi Ndetse sindi n'umusore ngenda. Kubita gusa se wa mugabo abaga wikigeraho rwose. Kari wiyicarire. Oh, gusa. Kandi niyo naba umusore atashye sinzi iwawe, Nzakugaburira. ujye utuza nyine n'ujya ujya kuvuga abantu usigaho nyine nk'uko tuba twakubashye twubahana. Nakubashye. Oya, mureke, mureke uyivure. Eh, kumva iki? Ese ko wagira ngo ufite nk'utuntu tw'ubwoba? Nibe. Izi ntoki, izi ntoki. Ahubwo muri gukina izihe filime utari amafaranga? Oya nyine, wowe uba wihanganye. Urashaba igira. Oya, sound sound. Ahubwo ubwo muri gukina izihe filime? Ndakubwiye ngo amafaranga yanjye ngomba kuva hano nyabonye, sindi kwingingana nawe. Oya nyine, iby'amafaranga. Noneho ubu ngubu ibintu byo kubihanganira birarangiye, iminsi ya kose Oya, ndava hano ibintu byanyu nanabisohoye none. Nta kindi. Ndavana ibintu byanyu mbisohoye na Oya, ngure tugende. Ariko Mujyane, mujyane, mujyane umugabo natwe. Unyiherekeye. Niko, Kariza we, yagize ko mbona ntazira. Agiye heza? Shagizo yatembeye tu. Mukuru ko nkuraho se mwana wa. Ufite ubwoba? Eh, ah, oya, nta mugabo ushyira ubwoba. Yagize nyine ubwo niwe nashakaga. Siko wagira ngo uba ufite ibintu bijyanye n'amasoni kubera iki? Eh, oya, wapi, nta soni. Asanga ko ari ndi inuza. Nanjye nitwa Manzi. Yita Manzi? Eh, hari ukuntu bijyanye nitwa Manzi. Hari ibidaje se? Eh? Hari ibidaje? Hari ukuntu nkunza. Ipantaro biri kugorana. Ese byagenze bite? Eh? Byagenze bite? Ipantaro. Ipantaro? Ipantaro yakoze iki? Nyine biri kugira. Bikugira uti? Sha, simbizi gusa. Gusa ungiriye neza ntabwo wangora mu mutwe. Iki? Oya, nta kibazo. Asha, wambaye agapira keza tu. Rahira. Ni ukuri. Eh, urakoze. Akoze. Ese Dizo ntabwo arahagera? Dizo ntarahagera. Eh, kano kaboko se Aka kaboko se kagutwaye iki? Kaboko mana abantu. Aka kaboko nta kintu gatwaye wowe. Sha, n'icyunzwe cyaje. Ikintu cyanyu. Cyandembe. Kaguhanagure. Oh, oya. Eh, Ndumva ntabwo hano ariko mfite isoni. Zigi. Eh, oya, nako Reba nta soni hano ngira. turebe. Reba. Sinakurebye. Si ufite isoni? Zigi. Ya, nawe sinzi tu. Ese bo ntacyo ubwo ntawe uhari. Eh. Reka nse nk'ugiye. Oya nyine, wowe uba se wakwicara tukaganira, wowe bimeze bite? Kiba cyandenze, sinzi impamvu. Zigi se. Banza ndwaye. Urwaye iki? Eh? Urwaye. Bo, nyine ubwo niba nawe uhari ubwo nahasaga bwese. Iki kutashaka akanya sera? Ko ibi ndaza kubirota pe. Urabirota? Ndabibwira mama. Oya, uratashaka akanya? Eh, eh. Ese ko wajya kugira isoni? Oya, nta soni ngira. Uzi ko njye buragiye uzi ko Nose nize. kuri kuriya higiriye. Kuri kuriya higiriye. Bo ubwo niba nawe uhari kambe ngiye ubwo turi kumwe. Ugira aka kanya se? Ngiye kubibwira Nose nako. ko unsezeye mu ntoki? Hmm? Unsezeye mu ntoki? Uzi nkora iki? Eh. Eh? Bo ntacyo ubwo ngaho mobera. Mobera ngende nta kera arutumwa ngiyemo. Bye bye, ubwo turi kumwe. Sawa nyine, genda. Eh, umunsi mwiza.